mayonnaise. Vous voulez ça? Comme ça, c'est un peu de mal. Comme ça. Non, je ne sais pas. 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 Je ne sais pas si tu es un peu plus de temps. Je ne sais pas si Je ne sais pas si c'est ça. Ok. Tu as condamné. Je ne sais pas si c'est ça. Je ne sais pas si c'est ça. Ok. Wenda, je suis en train de faire des choses. Je suis en train de faire des choses. Je suis en train de Je ne sais pas si vous avez un peu de temps, mais vous avez un peu de temps. Je ne sais pas si vous avez un peu de temps. Je ne sais pas si vous avez un peu de temps. Ok, turi inshuti. Ok. Bivuze ngo urashaka ko nkwitwaraho nko nitwara kuri Bella. Nyine tumere nkuko nitwara kuri Bella. Nyine ni inshuti, ok, ni inshuti bisanzwe. Sibyo? Ok. Ese. Yega. Beni. Tujye tuvuga ibintu uko biri. Sibyo? Uri ex wanjye sibyo nisubwira cyeka tushobora ndushobora kwisanzura no nko tunakwisanzura ku nshuti bisanzwe umva byakunda ariko anugukimvugisha n'ubugisha kumvugisha nese urubona nakuvugisha gute kandi ndizi neza kuri bizu uvuga uri kuvugana n'undi muhungu Je ne sais pas si tu es un peu plus de temps. Uzaza mu rugo. Wowe uze kumpamagara cyangwa se ni nanone wabambira niba uzabona tayi mu ryari usange mu rugo tuganire isuke nabona kuburira umwanya ngiye nta kibazo. Urambwije. Okay. Reka nyine basi ndabona imvura itangiye kuba nyinshi. Ariko kamanze mbwire birako ngiye. So ubwo ndabona koro yawe. Asumeze neza. Are you sure? Okay, ubwo ndabona umpamagaye.
Je nakubwiye nago ni gushaka. Mana ubwibagirwe n'ukwibagiwe ibere ryanyu. Turumvikana. Je nago ntukanye n'ababyeyi banje. Maje gusanga ibintu byose mama yambwiraga ari byo. Namuze gukundana n'abantu bakene. Atega amatwi nyumve neza urwe kwiriza sha. Ntabwo njewe ndi muri kategori y'abakene, njewe ngo mukundana n'abantu babakire, nibo duhwanyije, nibo tugomba kugendana. Je nabivuyemo kabaye ngo nyina agiye. Je ne sais pas si je suis en train de me faire un peu de temps. Je ne sais pas si je suis en train de me faire un peu de temps. Je ne sais pas si je suis en train de me faire un peu de temps. Je ne sais pas si je suis en train de me faire un peu de temps. Nzongera kumpamagara nje kubroka nzongera no kuza kundeba ubu ngiye gushaka umushiri mama shaka saw bye nje no gutanga kubroka nzongera kumpamagara Thank you for caring. So, my name is Mazikon, to message to a twinch. Can you turn for shop? Nakundi Navigans, a cucumber shaka coming a comezineza. Bunny for the Comeniacona, she was a fit. I recall a Aka Imagicana. So, Kavakes from Scongi, Kamfash. New Kavagasumukara, Muchuku, Ruru, Nina Kavaraka. Agari none kuko mu mutima wanjye hari kare agatima k'umukara uharaga karita kirabura rero birasaba ko kugakarita kazabanza guhunga kugira ngo kugatima kagaruke so iyo emoji nta hano yaza iturutse rero kuko nta imfite ubu akwigeze ukina amakarita bigarasha oya uribuka yuko jokeri rya nimero 10 yageze amahirwe nkuranda umwana ufite ubwenge nakinaga makarita afatika ibigarasha ntago nabikundaga kuko nyine twajyaga tubiha abana b'ibigarasha hirya akaba ari bo bakina agunda aricyo nicatse kuvuga ariko igihe kinini nyine mbona uri umuntu ukunze kuba ari concentré mu rubye kandi uri umukobwa uri seriye cyane kuva na mbere nk'ibisanzwe ariko ranze gusa nshaka ko tuganira nyine birambuye ntacyo turecyo kubihina ngaho birambure ndahari oya ntago ari mu rugo buryo nshaka ko tujya kuri date
tugasangira tukanacia zifite bwa burahure burebure bwa Burj Khalifa bwa Dubai twongeye twibutse ibi byanjye nawe bya kera date yego nagura inshuti yanjye nagura umuvandimwe wanjye ntagura umugabo wanjye ubwo siyo date yabi meaning ndabizi ko nana kimwe ndikimbere yawe ariko byibuza wabyubera yuko nigeze kuba cyo kamwe amasegonda yawe niyo yaba atanu kasha oya ibijyanye no gusohokana njye nawe byo byibagirwa okay nk'umuntu twabanyeho kandi wansabye imbabazi ku bibi byose wakoze nanjye ndi umuntu ntarakubabariye urasuzugwe ngo nta mafaranga afite nta mafaranga mwe mugira amushaka kukumombya ngo mumwizuye wese watureba neza uratureba izo waranguye zose nizanjye nabijiyo bije nta nitunabishaka nta nundi mukira winjiramo nawe nushaka uburobye shaka nushaka umugundo mujya mubangongira ubugugu ntago ngura uretse uzurebe muhogo gwafatanya shaka ubundi uyu muntu ajyagira ubu ndakubwe ino telefone uyitwaye waba utwaye ubutunzi butarimo suze kubara imibare kwanza reka mbimwereka uyu ngo niwe wapinze ibyo ni ibihumbi ijana na bingahe ibyo ni ibihumbi ijana na bingahe nyine ndabibona ibihumbi ni ibihumbi ijana na bingahe ibihumbi ijana na bitatu na cumi n'abiri garihe ni telefoni niba ariko oya ntabwo nkireba umuso ntabwo gari muntu ubu ahangaha cyarahira mwa ufite isakoshi y'amafaranga ubu uko nyinshi wahomboye ikisha bambora ariko ubu ubwira ngo ndi mugenzi wawe none ntaho ngo ntugiye gukingwambara neza kare kose ingofero iratunganyije tugende none si tugende ariko dukingure nari ngiye kurya mu mutwe umere nabi kubera siteresi ariko ngareka nkwereke niba ushaka kujya kuryama genda duha urufunguzo turakingura turanywa izo turanywa turakubwira tuzajya dupima mu macupa irishizemo turirambika nta wundi uratwinjira turinjira tunakinge tugende dusubireyo mbese ntuzaho ugera mu idomoro tugende yego fande ubundi rero reka mbereke umwe yakagombye kunjya imbere imbere sha mwe muze rwose kugira ngo amafaranga abone umutekano banguka nta kibazo rwose kunywa genda neza udasitara kuko wowe ndumva ari nko kurengera nta kintu kikiduhuza donke kirekire cyatuma noneho bigeraho mfata umwanya wo kuvuga ngo turasohotse ngo twajya mwese ubwo ugira ngo gusohoka buriya ni ibintu bisaba ngo ubitegure igihe kirekire se oya niyo twajya hano kuri botike tukishima niyo waride bambuye lollipop bambuye agatima shikarete y'akamodoka ntabwo habura ikintu nyine runaka kigushimisha nyine wakora niyo twasangira shokora y'idolari imwe tugataha kuri njye kuba mbona uri muzima umeze neza sava pomo ndabona bibaye doka ndumva gusohokana atari ngombwa ese ku buryo tuganira ahandi hantu hatari mu rugo byaba ikibazo aha birakubwira se cyangwa iyo tuganira wumva bitari kwinjira neza tudahuza oya turahuza nta kibazo ariko niyo twajyana nyabugogo nyine tukareba mu modoka tugaragara indara kwa mutangana ngera kumva bimpagije tu ntuyigore ntutegereze ibintu byinshi byasi kuba turi kumwe ngenda donc wowe icyo ushaka ni uko twasohoka tukaba turi kumwe aho twajya hose yego icyo rero nibyo nanjye ntashaka shuwa wampaye iminota ibiri kasha ndakumva jojo purize kumva atari ngombwa wababariye umunsi ushaka mu gihe ushaka ndaza kuba umwanzuro wawe cyane umwanzuro wanjye ndumva ari oya pe ako sinsabi ko numva arwaye inkorora nyinshi pe n'ibiki ari gukorora cyane urumva mbaye ndi wowe nanjye nafata uwo mwanzuro ufashe ariko nubashye uwo turi kumwe n'umubano twagiranye namuha faveri niyo yabiye amasegonda bihagije jojo rimwe oke kamfunga umwuka basi
ushaka ko dusohokera hehe ryari chako dusohokera nota kubangamiye atari ku yawe gusa hari akanatire nyine hehe nyine okay katuje kamera fine ryari kwa gatanu Thank you. Nina. Wait. What do you come to go, can you? Ariko nyikuri gare uzi kuno turutse aranwamagara biki meza bitese fresh sinzi bintu ndutekeza umve ngo sinzi ibyo nandikumva uri kuri TikTok TikTok zeje uko yantananiye abo njye nyibaje muri kureba ibyo abandi barimo gusa eh meza bitese sawa nakibaze ngo naje gufata ka anabuzwa n'iki tuse birarenze bitarengaza kwicara hano nze gufata umuyaga manaze mu nzu kwirirwa ngenda kuganirika nicari nicirinde baza ngo nakoze iki buhora ndushya we mbwira ngo bobo wakoze iki ngambwira nyine abivuge gutyo mbaza ngo bobo wakoze iki bobo wakoze ah voilà akubonye igikigori mbanda sotse Uru? Mhm. Ni katagurutse mitambona meri arimo arakubura hano nyuma. Reka. Urakumva? Eh. Umuntsubira ni mafata telefone yanjye. Ndihamagazwa. Umureba? Ndi kumureyo. Ndihamagazwa. Nana. Nje nawe byacu byabye nawe birangire. Buretse wumvise. Dukatirane. Nje nawe nakunda n'abantu mu bakene. Nje ngomba kumvira mama wanje. Nkagendera ku byo mu wanjye ambwira sinshaka kuzashukora na mama nyina turangizanye kumwe gucuka komeri ari kundeba komeri ari maranyumviriza ndahire eh urikumva nido to mandi to mandi to mandi to tomba uri kumukatira za tari ntambwa ni ngenda na ku brotse kumva ariko nizere ko yari imikino se ntabwo rende guhamagara yari imikino nyine nende kugira ngo meri mukomvenke utirigana amazi n'insanza naho ikintu biki mbone ko ndabwacururuka ariko urumva ko yabyize Ninarakai, inarakai kona grasko, namuvoi. I'm going to go to the house. Igihe cyose birihora bidushyira hasi igihe cyose gira bituma nyina abantu batubona hari nkaho nta bwenge tugira sibyo gina amaze gufata umwanzuro nanavuganye n'umwavuka ni ibintu rero bigaragara ni si ibintu byanditse si ibintu twasinyiye se Dev ndakwinginze mfasha unyumve basi bwa mbere cyangwa bize kubona ubwa nyuma unyumve kuri ino nshuro njye mfite icyizere ko ibintu byose bizagenda neza Namamve kugira ngo uje kuregera indishyingure gere ngo imperekeza nibiki Ubwo bisobanuye ngo uri murangira inama ngo ntegereze mpembe amafaranga ntakuye nka abantu barimo baramfasha Ubwo devari iminsi wakoze Iyo ngi nawe igomba kwitegereza kwere ko bazayiguhembera n'ukwezi koze bakaguhembera Kwere gasinzi ibintu byabayeho ntabwo ibintu dukuri kugira birebire cyane Okay habayeho guhagarara birumvikana ntabwo uri gukora kano kanya urumva babaye ariko wibwe ko contract yawe ko ishobora kukurengera rero wikwiruka ntuwihubuka devo ndese ni okay reka basi none nonge kuri page imwe nk'iyawe sibyo uri murambira ngo no guhubuka sibyo maze iminsi ngahe ntarimo ndajya mu kazi devo ese waba uzi depression ibamo kwicara mu rugo kahirirwa amasaha 24 kuri 24 waramenyereye kwirirwa yiciye mu kazi ndetse no mu mutwe wawe urimo uratekereza ko abandi barimo mu kazi nta kibazo bafite kurabiza guyungu akaba ari umwanya mwiza ubwo wanatekereza business wazakoresha amafaranga yawe iyo ngiyo niyo ndimo ndatekereza ariko first of all amafaranga manze nyabone
Dev, sinzi manje ndumva atari ibintu umuntu akwiriye guhangayikira. Wenda byabayeho pe. Ntabwo uri gukora. Umukecuru ni utabishaka. Muzeho ukuntu twaganire nabonyesha ishyigikiye abakozi ashaka ibintu bigende neza. Rero kuba warahagaze. Nuko hari ibintu biri gutegurwa runaka. Ntabwo uri ufata igihe kinini tutarasobanukirwa neza. Ariko se ibyo bintu sinzi impamvu nge nawe tutari kuri page. Ikindi ushobora kwihutisha ibi bintu. Ugasanga wese kugorora mu kazi. Umwavuka waramwishyuye uhise uhomba wakungukira heza. Umwavuka amakeye ni 1500. Wose umushahara wawe. None ugura imurangira inama yo kujya mu ngende mu rugo sibyo. Nteka igikomanywe cyangwa icyayi cyangwa umwiki ibyo nk'ibinywa byo byose sibyo. Mere nkaho nta kintu cyabaye. Ariko akumekinga show yuko nyine yakumbiye. Yanyumvishe ndabizi ko yanyumvishe. Ubona vugaga cyane ngira nganyumve. Undi mere yize umuntu z'ubwenge. Urikumva ariko buranagaze ko abana yabyaye tumuri hejuru reka wenda tubifate gutyo nose do you think ko tazakuvumbura ko ari kumukinira imbere none se ubita gusoneka iminsi n'iki byibuze iminsi manyisoneka azajya kumubona panze ibindi bintu ntungira kumupangira gutyo ngo za mayeri nagushirana nakirana nayo nayiva zaba yashize nakirana aho kubushaka kwagera ni njye ndi mu bibazo wowe se byaye nayo byanje wibyihoreye mwana byacu byihoreye byo simbizi ako nyine mama namenya ko ari kumubeshya cyangwa se wari kumukinira imbere bizaba bibi nina nabimenya nza mfite plan B yindi mera ubundi yukoze plan B kumugira ngo umwereke ko ibyo arimo ari we byukuri aratuza ndaje mbasha kumuhanduringa rero aha reka tubyizere nyine nakunda ariko nyine nabimenya sinza amaherezo yawe nawe ngenza eta niruka my head's out ibyo tubyihorere urumva ngena mo bebe wanje nubundi ni nge nawe utye ahubwo ubwiza wambare kwambikaza akazi kwa mbere muno kazi mwana wallahi mbabarira ahubwo ufite ikihe kibazo kikize mani ibintu birepa ku kazi kandi wibereye hanga ne birimo no wicaremo ukuze kwicara hanga ukajya kuri Instagram TikTok na kuteri urumva ari byo bya mahoro ibiganiro utangiye kuzana ntabwo birimo biravamo azi baso wajimba nga musaza wa ibasa kuteri yangire nayo nguha sebye ibintu byo kugaruka ku kazi zero umaherozo nuko ambare kuteri singumve wae wagakoze sinzakura akazi kanjye nakawe n'igihe cyo kubitekerezaho icyo gihe ukuntu kampani iri gusubira hasi ese wowe wagiye hariya gukina PlayStation cyangwa ndakora ariko nanga nkora ibintu byose nanga byose ngomba kubikora nanga mu none se nimbona umuntu adahari nagwa mu covering Dev tegereza ko nokwezi babanze baguhembe cyangwa ntibaguhembe ubone kubona ikintu hera n'uyu munsi nta mpamvu nimufite ahantu babira bahanga niyo baruwa ntawe ugize icyuro nubwo hagoreka mu magambo gusa akubundi ubu twageze hano hose gute kuko uko bose adahari ejo ni urabyibuka ariko umusibe ejo twari tumeze neza mu kazi turimo tugakurikirana ibintu byose biri ku murongo ubuse none nzagaruka mu kazi mpera he kubize ko no kubura umunsi umwe nasagaga ibintu byose byapfapfanye ubu ngubu none ndamara iminsi ingana gutya nisubira mu kazi ngo nzakurike ndeva akazi kose ninge kariho kani imagine ubundi soko cyo utakwigirira imwe no bobo abameze nke mistati mu kazi nta kintu wari gukora nta kintu harya ngo yize ibyo ubundi umufundi cyakora uzamushyira inyundo niyo no kumushyira umwiko kugira ngo nibi ibintu bize kugera neza gusa biri habi ariko ntabwo biri habi cyane wowe tegereza ukwezi gushire turebe ibindi bikurikiraho sibyo uranyizeza kujya kubyuba njye impamvu nje hano kugira ngo tuganire nuko urabizi my brother sibyo nta kintu nakora nyine ngo ngikore ngenyine naje kugisha inama ibyo ntago bishobora kurabiza sibyo nubwo uri murangire ni inama sinyumve ariko ntacyo Dev yikurikiza kuko ubundi mu buzima nta Imana itagukura nta nahandi itakugeza ariko sugera imira hankura cyangwa ubwira imira nsubiza hasi Dev buri kintu cyose ngira impamvu kuba warigeze gutongana na Yanika kera hari ikintu byagufashije mu kazi kuba uri umuhanga byatumye cya kibazo cyane wagiranye na Yannick kivaho
muhitamo bani nshuti no murakorana ibi bintu bikomeye cyane. Naka kanya rero kuba uri guca muri ibi bintu. Hari impamvu yabyo tuzamenya nibimara kurangira. Cyakora amahirwe wenda tuba dufite nuko ubuzima bwose tubamo tubanamo n'abantu neza. Ibazo none iyo aba hari nk'umuntu twakandamije mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Ubu ngubu naba barimo ratugina hejo tuba tumeze nk'abarimo gusaba uwo twiriye. Umva. Angane andi isi tikwikaragira ugahita tubibona bya nyabyo. Ariko Imana ishimwe kuba ni urungu nta abantu twishyize ku ruhande nta abantu bagenda batuvuma. Uranyizeza ko ugiye kubikora. Ugutuza. Ngiye gutuza ariko kubera kubisabye. Yes. Kubera ko ngeneye namaze gufata umwanzuro ko niba nahamagaye n'umwavoka tukavugana noneho we yatunguye cyane arambwira ati ubundi ayo makosa ntajya abaho wemerewe no kubarega ahubwo bakaguha indishyi y'akababaro bakaguha impamvu umwavoka akubwira gutyo nuko nawe wishakiramo ibice bye we ni business irega natabona imanza ntabwo azabona akazi aya nta kibazo nasi ubwo ariko bayakinnye cyane niyo mpamvu bayasidiriye ngakunda gukina cyane nkanjye igihe se ujya ubona nkunda gukina kubera ko kubagana cyane nzajya mucunga neza ntazi ntazajye akurura imyenda cyane atazayipfukisha ndabategereje cyane si igihe uzaruka muhagaze yego shebe yego ndabakunda cyane ngaho se shaka impere ibibizo byinshi cyane sawa tuzasubira daza kujya mbavugisha nimugoroba nabyuka babyumvise ko bazaza ejo bundi mu cyumweru gitaha sheri na n'umwana n'umwana My son is back. Hey, Grandfather, cheers. I'm going to go to the house. Ntabyo nzi nyine kuzafasha umugore wanjye no gutekanya nagutekera nta kibazo umva mubwire cyakora birakubereye gukora imirimo ku mugore wanjye ariko arundi nabyo nakora ese biri hano wenyine n'undi uri gukorera ntabwo uri kubyikorera munsi y'ino sohote umwenyigura reka nakubwire reka nakubwire reka nakubwire I'm going to go to the house.
Sinde kata yose. Nige tushye bushiko. Yego. Ntabwo ndeva mushike. Aza ko kubikora wivovo. Ni ivovo tasubira. Genda azana ngakore ntwoze ibyo mbere ibyo mubiri hari ikintu bingana. Uzukunoresha gusa ngo mutise. Ndaguhema. Non, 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 Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas Ouais, tu vois ça? Ça me met en train de me chier, monsieur. Mais c'est la seule minute, Fata. Il y a une déchirure. Mais ça, c'est déjà. Tu vois, tu vois, tu vois. Tu vois, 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 Vous avez un peu de temps. Qui est là? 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 C'est un grand film, je ne sais pas si je suis en train de me faire un peu de temps. Je ne sais pas si je suis en train de me faire un peu de temps. Je ne sais pas si je suis en train de me faire un peu de temps. Vous avez un Je ne sais pas si je suis là.
Mais ça c'est ça, tu n'es pas là. Oui, mon père. Tu es là. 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 Love you. Je t'aime. Quoi, Je suis un peu plus grand. Mais... Achille! Il y a des gens qui sont là. Non, je ne sais pas. Je suis un peu plus. Je suis un peu plus grand. Je vais vous dire que Ah, mais mec, tu n'as pas besoin de dire quoi.